Za none nongeye kubaha ikaze kandi kuri isomo ryacu rya 31. Yego, ubushize twarebeye hamwe icyitwa infinitive mit zu. Noneho tugiye kurebera hamwe infinitive ohne zu. Yego, Lektion 31, Lektion 31, infinitive ohne zu. Tugiye kureba hamwe uburyo ushobora gukoresha infinitive nta zu ukoresheje. Yego. Am Samstag gehe ich einkaufen. Ku wa gatandatu njya guhaha, cyangwa se njya kugira ute? Njya gushopinga, njya guhaha. Nächstes Jahr werden wir eine Gehaltserhöhung bekommen. Nächstes Jahr werden wir eine Gehaltserhöhung bekommen. Umwaka utaha tuzabona inyongera y'umushahara, cyangwa se tuzongererwa umushahara. Umwaka utaha tuzongererwa umushahara. Ich muss jeden Tag die Hausaufgabe machen. Ngomba gukora buri munsi umukoro. Ni ukuvuga ngo Verben ohne zu uteranyijeho infinitive. Ahambere, iyo twifashishije modal verben, iyo twifashishije modal verben, ni ukuvuga ngo inshinga ijya ku musozo ari iki? Ari muri infinitive. Mu yandi magambo, modal verben niyo dutondagura, hanyuma inshinga ikaza kujya ku musozo iri muri infinitive cyangwa se idatondaguye. Ich muss für meine Mutter ein Geschenk kaufen. Ngomba kugurira mama iki? Impano. Wir können auch am Wochenende ins Kino gehen. Dushobora kujya muri weekend muri kino, cyangwa se muri weekend dushobora kujya hehe? Muri kino. Dushobora kujya kureba agafilime cyangwa se agasobanuye. Willst du deine Arbeit zu Ende schreiben? Urifuza kureka akazi kawe? Yego. Willst du deine Arbeit zu Ende schreiben? Urifuza kureka akazi kawe cyangwa se gusezera akazi kawe? Ubu ni uburyo ushobora kubivugamo. Urifuza gusezera akazi kawe cyangwa se kureka akazi kawe? Ikindi, Wahrnehmungsverben. Wahrnehmungsverben ni ukuvuga ngo ni inshinga ziba zerekana iki? Nabyita sense, inshinga zerekana sense. Yego, urugero inshinga nko kureba, kuvuga, yego, kumva, izo ni inshinga nyine ziba zerekana iki? Sense, gusensinga, murabyumva. Wahrnehmungsverben ni inshinga ziba zerekana icyo twita sense mu Cyongereza. Urugero, sehen, kureba. Ich sehe ihn langsam die Straße herunterkommen. Ich sehe ihn langsam die Straße herunterkommen. Ndi kumureba, urumva, yego, ari kumanuka gake gake, ari kumanuka gake gake umuhanda. Yego, ndi kumureba ari kumanuka gake gake umuhanda. Hören, hören, kumva. Hören, kumva. Hörst du auch die Vögel singen? Hörst du auch die Vögel singen? Uri kumva nawe, yego, inyoni ziririmba? Auch die Vögel singen? Uri kumva nawe inyoni ziririmba? Yego. Cyangwa se fühlen, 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 fühlen ni ugufiringa, kumva. Nk'iyo umuntu agukozeho urabifiringa, urabyumva iyo umuntu agukozeho. Er fühlte sein Herz schlagen. Er fühlte sein Herz schlagen. Ni ukuvuga ngo ari kumva iki? Umutima we uri gutera. Yego, ari kumva umutima we uri gutera. Riechen, riechen, guhumurirwa cyangwa se guhumura. Riechen, guhumurirwa. Riechen, guhumurirwa. Sie riecht, dass man hier etwas kocht. Sie riecht, dass man hier etwas kocht. Ari guhumurirwa ko hano hari umuntu utetse ikintu. Yego, arimo ahumurirwa ko hari umuntu utetse ikintu. Erkennen, erkennen ni ukumenya. Ich habe sofort erkannt, dass du krank bist. Nahise mbimenya ko urwaye. Nahise mbimenya ko urwaye. Bemerken, bemerken nabyo mu Kinyarwanda tuvuga kumenya. Yego. Hast du bemerkt, dass ich eine neue Frisur habe? Wabibonye ko mfite indi nyogosho nshyashya? Frisur, Frisur, Frisur ni inyogosho. Wabibonye ko mfite indi nyogosho nshyashya? Erfahren, erfahren, erfahren nabwo ni ukumenya. Mu Cyongereza ni to experience, ariko mu Kinyarwanda nabyo dushobora kuvuga kumenya. Yego, erfahren, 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 kumenya. Ich habe neulich erfahren, dass du nach Deutschland fliegst. Yego, ni ukuvuga ngo nabimenye ko ugiye hehe? Ko ugiye kujya mu Budage. Nabimenye ko ugiye kujya mu Budage. Ich habe neulich erfahren, mbimenye vuba cyangwa se mu gihe gishize, mbimenye vuba ko ugiye kujya hehe? Mu Budage. Yego. Merken nabyo ni ukumenya, ni kimwe na bemerken cyangwa se na erkennen, byose birakoreshwa. Ich habe gemerkt, dass ich einen Fehler gemacht habe. Nabimenye cyangwa se nabibonye ko hari irindi kosa nakoze, ko hari ikosa nakoze. Nabibonye cyangwa nabimenye ko hari ikosa nakoze. Yego. Hanyuma tuze ku cyo twita Bewegungsverben. Ni inshinga zerekana iki? Ni inshinga zerekana mouvement. Urugero: gehen, kugenda. Gehen wir dann, gehen wir dann heute schwimmen? Uyu munsi turajya koga? Sie kommen uns am Wochenende besuchen. Ni ukuvuga ngo muri weekend bazaza kudusura. Muri kubona ahangaha nta zu twakoresheje, kandi ni inshinga ebyiri zigize ute? Zidafite, zitari modal verb. Ni ukuvuga ngo ni inshinga zose zihagazeho ukwazo, zitari, nta modal verb irimo hano. Sie kommen uns am Wochenende besuchen, bazaza kudusura muri weekend. Laufen, kwiruka. Sie läuft Hilfe holen. Ni ukuvuga ngo ari kwiruka ajya gushaka ubufasha, ari kwiruka ajya gushaka ubufasha. Fahren, fahren. Wir fahren am Wochenende ein Schloss besichtigen. Ni ukuvuga ngo muri weekend tuzajya gusura Schloss cyangwa se castle. Ni ukuvuga ngo muri weekend turajya gusura castle. Iyo tuvuze castle ni nko kuvuga ibirindiro. Yego, ni ahantu nk'ingabo ziba zararwaniye, ni ahantu haba harabereye imirwano bakahashyira ibirindiro. Castle ni ibirindiro bya gisirikare, icyo twita ibirindiro bya gisirikare. Ni ukuvuga ngo rero wir fahren am Wochenende ein Schloss besichtigen. Muri weekend tuzajya gusura cyangwa se tuzajya kureba ibirindiro. Ni ibirindiro bya gisirikare. Schloss, ibirindiro bya gisirikare cyangwa se castle mu Cyongereza. Verben des Sagens, Verben des Sagens, ni ukuvuga ngo inshinga noneho ziba zirimo mu kuvuga. Ego, ni inshinga z'imvugo, niko twabyita. Verben des Sagens. Urugero: antworten, gusubiza. Er hat geantwortet, dass er nicht kommt. Er hat geantwortet, dass er nicht kommt. Yasubije ko atari buze. Berichten, berichten, berichten ni to report cyangwa se gushyira umuntu amakuru. Er hat berichtet, dass er letzte Woche einen Unfall gesehen hat. Ni ukuvuga ngo yavuze ko yabonye impanuka mu cyumweru gishize. Yego, yavuze ko yabonye impanuka mu cyumweru gishize. Erzählen, erzählen, kubwira, to tell. Hast du schon erzählt, dass du gute Noten bekommen hast? Wamaze kuvuga ko wabonye amanota meza? Hast du schon erzählt, dass du gute Noten bekommen hast? Sagen, kuvuga. Sie sagt, dass sie nicht essen will. Yavuze ko adashaka kurya. Yavuze ko adashaka kurya. Izi ni inshinga z'imvugo, ni inshinga ziba zerekana imvugo, niko twabyita. Yego. Andere Verben, izindi nshinga. Lassen, kureka. Er lässt seine Kinder draußen spielen. Yaretse abana be bakinira hanze. Er lässt seine Kinder draußen spielen. Yaretse abana be bakinira hanze. Bleiben, kuguma. Bleib hier bitte sitzen. Bleib hier bitte sitzen. Guma ahangaha wicaye. Finden, kubona. Ich finde, dass ich mehr üben soll. Nabonye cyangwa se ndabona nkwiriye gukora imyitozo myinshi, cyangwa se ich finde es wichtig, mehr zu üben. Ich finde es wichtig, mehr zu üben. Mbona ari ingenzi gukora imyitozo myinshi. Mehr zu üben. Werden, to become. Wir werden nächste Woche feiern. Icyumweru gitaha tuzagira ibirori. Wir werden nächste Woche feiern. Mu cyumweru gitaha tuzagira ibirori. Würden muri Konjunktiv zwei. Was würden Sie hier tun? Ni iki mwifuza gukora hano? Was würden Sie hier tun? Ni iki mwifuza gukora hano? Ni ukuvuga ngo iyi werden niyo yahindutse würden muki? Muri Konjunktiv zwei. Yego. Übung, imyitozo. Mit oder ohne zu. Mit oder ohne zu. Tugiye gukoresha mit zu cyangwa ohne zu. Möchtest du mit mir spazieren gehen? Urifuza kujyana nanjye guhayikinga? Möchtest du mit mir spazieren gehen? Es ist nicht einfach, immer glücklich sein. Ntabwo byoroshye igihe cyose kwishima. Er vergisst immer, mich anzurufen. Buri gihe yibagirwa kumpamagara. Wo lässt du deine Haare schneiden? Nihe wiyogosheshereza? Nihe wiyogosheshereza? Izi nteruro ugiye gukoresha zu cyangwa se ntuyikoreshe. Hanyuma fata urupapuro n'ikaramu, urebe ko usubize bino bibazo, urebe ko mu by'ukuri wabashije kumva aho ushobora gukoresha zu cyangwa aho udashobora kugira ute kuyikoresha. Ibisubizo. Möchtest du mit mir spazieren gehen? Ni ukuvuga ngo nta kintu dushyiramo. Impamvu ni uko dufite modal verb hano, ntabwo twirirwa dushyiramo indi zu. Ikindi, es ist nicht einfach, immer glücklich zu sein. Ntabwo byoroshye igihe cyose guhora wishimye. Ahangaha muri kubona ko tugomba gushyiramo zu. Indi mpamvu ni iyihe turi bukore zu? Murabona hano dufitemo iki? Dufitemo kano gakato. Kano gakato ni akatwereka ko ni interuro ebyiri, yego, Nebensatz naki na Hauptsatz. Mu gihe aho tudakoresha zu, ntabwo nta Nebensatz tuba dufite, aba ari iki? Aba ari Hauptsatz gusa. Hanyuma nawe ugiye gukora zino nteruro ebyiri, hanyuma wandike ibisubizo byawe hasi muri comment, turebe ko mu by'ukuri wabashije kubyumva. Icyo uri bukore ni ukuvuga ngo A uravuga nimba hari zu cyangwa ntayo irimo, iyi tuyite B, uvuge nimba turi bushyiremo zu nabwo cyangwa nimba ntayo turi bushyiremo. Ndagushimiye cyane. Ich danke euch sehr. Ndabashimiye mwese muri kureba zino video. Kanda subscribe, usangize inshuti zawe. Nimba hari icyifuzo, ikibazo cyangwa igitekerezo, ucyandike hasi muri comment kugira ngo twigane Ikidage mu rurimi tubasha kumva rw'Ikinyarwanda. Tschüss, auf Wiedersehen. Murabeho, tuzongere tubonane.